Amro wanted me to share this video with Mbere y'uko agenda hari videwo yansigiye ngo mbereke. Nawe narayirebye, nkumva ni Rocky. Hoya. Ni ukuri. Noneho abantu buriya Rocky niwe ufite icyo mupfana, ngibaza, ariko buriya nka ba papa wanjye bati, nkavuga ni ntabwo byakunda, ngewe ndi uwa kure, nawe ni uwa kure, sindamubona. Ariko ababyeyi baratemberaga buriya. Buriya ngewe nizerera mu gukora cyane, nkizerera no mu gihe buri gihe cyageze wanakoze cyane, bigaragara ko ufite ubushake n'ibyo bintu bishoboye, igihe cyawe kiragera itara rikaka. Nizerera mu gihe no mu gukora cyane. Abazakomeza kuvuga ko wigana Rocky uzabigenza gute? Uzahindura uko wavugaga? Sinzajya kwa muganga babaga umuhogo. Uva noneho. Nta kibazo, ubwo nzakomeza mwigane niba wumva mwigana. Uva noneho No. n'uburyo uba wisetse uriya muniga, ndakubwiza ukuri ngo birakomeye cyane. Nta kibazo. Noneho barandasa. Barakwica. Eh. Ubundi wabikoraga gute? Wenda nka ba Rocky nagize amahirwe yo kubabona basobanura amafilime, wowe nka biriya bintu wabikoraga gute? Nawe ufite ibikoresho by'abasobanuzi cyangwa ufite ubundi buryo bwawe? Ya, nta bikoresho. Ni telefone bisanzwe, ni telefone. Ukarikodinga amajwi na telefone yawe? Nafataga videwo, nta n'ibanga ribirimo, nkakoresha CapCut. Hari inzitizi nyinshi nagendaga mpura nazo, nko kuba nk'ahantu nakoreraga aha bari ku muhanda. None uri kumva wenda nk'abo bandi barikodinga amafilime, arikodinga filime n'ubundi irimo iravuga, abantu hanze bayumva. Ariko ngewe ni ugufata videwo nkayireba, umuntu akavuga, yamara kuvuga nkahita njya guca mu nzira nyinshi, nkajya gushyiraho freeze, nkajya gushyira iki, nkajya kurikodinga. None kuba nafata telefone gutya nkavuga ngo disi ngo yaramubwiye, uri kumva umuntu uri hariya hanze yumvishe ngewe. Ntago azi. Ntago azi ngo kuvuga bigenze. Ntago azi ngo ninde wabivuze. None ngo ndagukunda mwana, urumva umuntu uri hariya hanze ahita yumva nyine ndimo ndivugisha. None usanga nk'abaturanyi rero twabaga duturanye, najyaga kumva nkumva hanze ngo uriya muhungu wa Rugenga ngo yarasaze, nkajya mbona mu idirishya barimo barahengereza, bakareba se kuko mbona ari wenyine se. Ese uriya mwana babwira nde? Iyi none bakavuga ngo hari igihe tujya twumva tukumva ngo arasetse, ngo tukumva ngo ameze ngo ari kuvuga nk'umuntu ugiye kurira, tukumva arimo aravuga nk'umuntu uvuga nyine ibintu by'amarangamutima y'urukundo. None nyuma rero nibwo byaje kurengera, nkajya mbona abantu nyine bari guhengereza. Rimwe rero nibwo naje gufata akavidewo, ndagenda ndabereka nti dore ibintu mba ndi gukora, ntabwo ndi umusazi, nyamuneka, ntabwo ndi umusazi.